Hari kuri paruwasi Rulindo bagurishaga umurama, njye natangiye kugura umurama ugura ifaranga, ugura abiri. Ko iyo ushaka gukora ikintu cyiza kandi kirambye ugikora nk'utazapfa. Ko ntabwo bivuga ko muri batisimu yawe cyangwa ukomezwa cyangwa undi munsi mukuru wabaye habuze umuntu kwishimira ngo guhe n'igihumbi cyangwa guhe 5. nayo ngayo niyo yagufasha gufungura konti. utwo ubonye ukagenda ushyiraho, utwo ubonye ugashyiraho ukiri mutoya, utaratangira kugira inyota y'iby'isi, utaratangira kujya mu maraha, ukiri usanzwe uri umukobwa utaratangira kujya mu misatsi ngo usoke za nweri gusokoze kwa kundi, kuko no mu ishuri batabyemera, kandi uko ubonye gutya atakugaya niho mwanya wo kubika. uri umuhungu udafite abagusaba ngo ujya gusengera, nawe utaragera n'igihe cyo kujya gusengera, utwo ubonye mbika. icyo gihe bigufasha mu bwonko bwawe bwo kumenya ko ibyo ubitse bitakubuza gusinzira. Nkuko mubyumvise tumaze kwinjira mu mwanya w'umutumirwa, handi twakira abantu batandukanye. Nge ndi Epa Ndungutse. Kuri uyu munsi umutumirwa wacu ni Bwana Sina Gerard, akaba ari we watangije ndetse akaba ayobora na entreprise Urwibutso. Tubahaye ikaze mu kiganiro cyacu. Murakoze kuko uyu munsi ndi umushyitsi wanyu. Mu gutangira ndagira ngo mubanze mwibwira abateze amatwi Radio Rwanda ku buryo burambuye. Sina Gerard ni muntu ki? Sina Gerard ni umunyarwanda, kandi umunyarwanda wihangiye imirimo, n'ubu ngubu yihangira imirimo kandi ayitoza n'abandi, kugeza n'ubwo ubu ngubu nashyizeho ishuri rizwi ku izina rya College Fondation Sina Gerard, ishuri ryunganira leta mu fashanyigisho, mu burezi, kugira ngo nanjye aho uruganda ruri, aho icyicaro cya entreprise kiri, nanjye nunganire ubuyobozi bwiza bw'igihugu cyacu mu iterambere ry'imyigire, ne kugira inganda z'ibiribwa n'ibinyobwa ngo mbure uruganda rw'ubwenge. Nicyo cyatumye mbikora. Ubwo mwavutse ryari, muvukira? Sina Gerard nk'uko nyikwibwira, kuri Nyirangarama, ubu ngubu ni akagari. Akarere kacu ni Rulindo, intara y'Amajyaruguru mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Aho niho navukiye, ndahakurira kugeza ubwo mpashakiye n'imirimo, mpahangiye imirimo y'ubuhinzi n'ubworozi, ariko cyane cyane nibandamo ikoranabuhanga, niryo nagiye nshyira imbere. Muri 1963 nicyo gihe ku mavuko yanjye abarwa mu bitabo, kandi akaba ari wo mwimerere w'umunyarwanda Sina Gerard nageze ku isi. Ubwo mukiri bato, niba mubyibuka, Sina Gerard yari umwana umeze ute? Sina Gerard yari umwana witonda. Iyo mbona raporo abaturage, abaturanyi banganiraho, nkanibuka no ku babyeyi banjye uko twabanye neza, nkibuka ko ntigeze ndereshwa inkoni, nkibuka ko ntigeze mba umwana wamaganwa, nkanabishingiraho ko nanone ntigeze mba umwana wigunga, ahubwo nari umwana w'umunyabukorikori. Igihe cyose nshakashakisha icyo nakora kinyuranye, ndakora amamodoka, ndubaka, ndareba utuntu n'utundi. none umunsi ni nayo mpamvu kwicara hamwe ntabwo ari ikintu kinyoroheye, mba numva igihe icyo ari cyose hari akazi, igihe icyo ari cyo cyose hari innovation nagira, ari mu byo nkora cyangwa se no mu bindi biriho ku isi. Mbona iki cyose mba numva nkunda ikintu cy'impinduka. Mbere ko tugera wenda ku buryo watangiye kwihangira imirimo, ndashaka wongere umbwire ubuzima bwari bumeze gute ukiri umwana muto mu muryango? Ubuzima bwari bumeze neza, ntabwo nigeze nkura ngo mbone ko hari uruhangayiko mfatanya n'umuryango mu bintu by'ubukene cyangwa se mu guhangayika kubona icyo kurya. Nakuze ndi umuturage mu rugo, umuturage mwiza, iwacu bakora umwuga w'ubuhinzi, ari abakirisitu,
ku buryo mbonamo cyane nshimira ababyeyi inyigisho n'uburere bampaye ari byo bingeze ahangaha. Noneho kino gihe nakwibona n'ubuyobozi bwiza mu gihugu cyacu dufite, uko umukuru w'igihugu adushishikariza gukora, adushishikariza kunoza umurimo, aho nkumva ni n'injyana inyubaka kurushaho, nkumva nezerewe, bityo ubwenge bugafunguka kurushaho. Ariyo mpamvu ngira intego ko buri mwaka ngomba kugira ikintu gishya ngeza ku banyarwanda, ngeza muri entreprise, bityo akaba ariryo terambere mbona ngenda ndeberaho ejo hazaza ko ari heza. Reka rero noneho tujye ku kwikorera. Watangiye kwikorera ryari? Igitekerezo cyo kwikorera cyaturutse? Igitekerezo cyo kwikorera byose urumva navukiye ku babyeyi b'abakozi, mbona abaturage bose bakora. Nanjye rero igihe cyarageze mbona igihe cy'amashuri kirangiye, ahasigaye ari igihe cyo gukora, cyo kugira ibyo nkora. Njye ntabwo nagiye gusaba akazi, ahubwo natangiye kureba icyo nakora, kuko n'ubundi nari nsanzwe niharika mu bintu by'ubuhinzi. Iwacu twari dufite amasambu ahagije, ariko mu gihe bo bahinga ibishyimbo, bagahinga amasaka, bagahinga urutoki, njye najya guhinga nkahinga imboga, nkahinga imbuto zajyanwa ku isoko, amafaranga akaboneka, kandi ugasanga usanze mu isoko ibyo ujyanyemo byari bikenewe, ahubwo barabibuze. Bimpa icyizere. Ahagana muri 1983 nibwo natangije, negereye umuhanda. Njye navukiye hariya ku musozi, ariko icyo gihe negera umuhanda, ntangira kugira akantu k'akabutike kamfasha noneho kubona uko ibikomoka ku buhinzi cyangwa se n'utundi abaturage bagenda bakenera, abagenzi bakenera, ngenda ndushyiramo, nzamuka gutyo. Muri urwo runyurane rero ahagana 1987 nibwo nararebye nsanga buranjeri nari mfite ari ibintu abantu bose bafite. Nkoresha ubwenge bwanjye, ntekereza ikintu cyaryohera abakiriya banjye, ntekereza nanjye ubwanjye ntiretse. Nibwo nahimbaga ariya mandazi y'urwibutso, formule n'iyanjye, ishyize ku isoko, ngira umugisha. Ni amahirwe muri makeya, uburyo by'umuntu byose ukora uteganya gahunda, ariko hari n'andi mahirwe umuntu agira. Ngira umugisha, arakundwa, abantu barayoboka rwose, atanga akazi kenshi. Ntangira kwangarira abakozi, ko ubundi ntangira nari naratangiye ari ngewe n'umukozi umwe, ariko ntangira kugira 2, 3, abakiriya benshi, ntangira kubaka inzu, abakiriya bariyongera, ntangira gutekereza nyine ibikorwa by'amajyambere binyuranye. Ahagana rero muri 1996 nibwo natangije ubuhinzi bwa marakuja. Ubwo ntabwo bitinzeho, nyuma y'imyaka 2 nahise ntangira gukora amaji akomoka kuri marakuja. Nabwo biba amahire, nsanga ni umutobe wari ukenewe, ukunzwe n'abantu benshi. Noneho nsanga muri bwa bucuruzi nakoraga n'urwagwa nararucuruzaga, ariko nzi ko mfite na cya kibazo cyo gusaza vuba. Ubwo wacuruzaga urwagwa rusanzwe? Imbere muri ya myaka yahise nacuruzaga urwagwa rusanzwe, ariko ruryoshye. Mfite abakiriya bazi neza ko uje wanjye baje kunshaka iyo urwagwa ruryoshye. Noneho bituma muri 2000 ntangira gukora ku karusho, ngira umugisha, birakunda. Ibyaro urwagwa bibaye divayi idasaza kandi byishimiwe n'abanyarwanda. Kubera rero ubwo iyo wageze ahantu wamaze kumenya kugira inovasiyo ku bintu, tekinoloji ikuzamo kugira ngo ugire icyo uhindura, ubwo niyo ubwo natangiye no gutekereza ngo reka niyo gushingira kuri marakuja gusa, nkore n'ariya maji yandi yose. Muri 2002 ntangiza ubuhinzi bw'inkeri n'amananasi na za karoti, ntangira rero gukoramo amaji. Bigeze muri 2003 mbona ibyo nkora byishimiwe n'abanyarwanda, nkanareba ariko urubyiruko narufasha ejo hazaza hari imbere, ibyo ngeraho amaherezo azaba yahindeba n'abana aho ngaho.
nibwo nashinze garidiyene kuri uwo musozi mvukaho, kugira ngo abo bana mbona bamwe batajya mu ishuri icyo nabafasha. Imana yampaye kugira icyo nkora nkabona hari icyo nunguka, aba nabafashe ikintekerezo ibyo rero by'ubwenge. Ishuri mbona riragenda rikura, uko nagura ibikorwa n'ishuri naryo nkaryongera. urumva twatangiriye kuri garidiyene pirimeri, segonderi, ndongera uyu munsi segonderi nyirangiza yose hajyamo ishami ry'ubuhinzi n'ubworozi, kugira ngo uyu munsi aba enjeniyeri veterineri, aba enjeniyeri abagoronome nabo ndavuga ngo niwo mwanya wo kubabona, mpure nabo tuganire, ndebe ibyo ntashoboye kugeraho, ko noneho nibona nshobora kujyanirana nabo b'abajene, turebe ko bamfasha kugera ku kijyaniranye n'ubuhinzi, cyane cyane nkareba tekinoloji ngezeho mu bintu bikomoka mu buhinzi. Ni njyewe uwo ndiwe, ariko si ejo hazaza. Icyo gihe rero nibwo nashyizeho ishuri. Ese ahubwo nkiri aho ngaho, ko wagiye uhereye ku nshuke, pirimeri, segonderi, waba uteganya no kuhashyira kaminuza? nayizaza ryari ntumbaze nyine mu bihe biri imbere, uko n'ababyeyi barushaho kugenda bitabira, n'abana nabo bakabyibonera, nayo nta gushidikanya, nayo ubwo mu bihe biri imbere izaza kandi bitarambiranye. Uko muri icyo gihe guhera nko muri 2000 nibwo natangiye kwakira ibikombe by'inzego zinyuranye z'abanyarwanda, kuva muri federasiyo ya rugaga rw'abikorera, ndetse n'uturere, kugeza kuri perezida wa repubulika bangenera igihembo cy'imikorere myiza, ibintu bifite karite ibereye abantu bose. Kuko ibyo byose mbifatanya no korora, kandi nkafatikanya n'abaturage. Udafite uburyo n'ubushobozi nkamufatira umwanya nkamwigisha, agakunda amatungo, nkamuragiza, kugira ngo mbone uko nayo nkazakomeza kuyitaho, ko mba mfite abaveterineri bahagije, tukayigabana imbyaro. Hanyuma n'imbuto nazo nkazimuha, nazo ni ukuzimuha ku buntu, kuko ntabwo aba asobanukiwe neza izo arizo, kandi nanjye mba ngomba kumukurikirana kuri tekinoloji y'ubumenyi mfite, nkamuha isoko ku ruganda, abana nkabajyana garidiyene na pirimeri ni ubuntu, nkabajyana mu ishuri. Wa mubyeyi nawe muri za mbuto namuhaye, muri ya nka namuragije, akabonamo amafaranga, akagura inifomu y'umwana, akaguramo amakaye n'ibindi bikoresho nkenerwa. Muri ubwo bufatanye bwacu n'abaturage ukabona amajyambere, urukundo, gahunda za leta, mituweli ntawe irariza hariya ni 100%, no mu kiliziya ituro rigatangwa, kiliziya tukayubakira, ukumva ya mana turamye, Imana dusaba ngo dufashe, ariko kugira n'urukundo, ntibure urukundo rw'amagambo, ukagira n'icyo ushyira mu gasanduku kagenwe, bityo ugasanga ibikorwa rusange byose tubihurizaho nk'abanyarwanda. Kuko nzi ngo ubukungu bw'igihugu ni abaturage n'umutungo wabo. Nakumva ko ahantu ariho nsanisha nerekeza, nkavuga ngo nifuza ko mu bikorwa bya entreprise urwibutso nta munyarwanda n'umwe utabyibonamo, ko nifuza ko buri wese agomba kubyibonamo, cyane cyane ko Imana yaturemye umunezero wo kwizera ko ejo ari heza, nuko nta nzara byahuza, nuko n'umutekano rero w'igihugu cyacu umunyarwanda atekanye, bityo ukagira amizero y'ejo hazaza, ugakora gahunda. N'urugendo rurero, ariko reka nsubire inyuma hahandi n'uwo rutangiye kwikorera. Ubwo watangije amafaranga angahe? ari kuri paruwasi Rulindo bagurishaga umurama, njye natangiye kugura umurama ugura ifaranga, ugura 2, hasi ugahinga imboga ugakuramo nka 50, 100, ngenda nyegeranya ku buryo ntabyo nigeze ntangiza ngo ndatangiza ibitangaza. Aho nahereye kure, ariko rero wakumva ngo naguze umurama w'ifaranga nkageza kuri 5, no kugeza waguraga 10, umurama ugura 20. Kuri njyewe
byari amafaranga menshi kubera ko nabikoraga icyo gihe nkiri mu rugo, nta myenda ngura, ababyeyi bangurira ibiryo, bangaburira, nta cumbi nigera mva mu rugo, kandi nabikora nabigurisha ntibambaze amafaranga. Icyo nakoze ni ukugenda nongeranya. Rero iyo ubara amafaranga y'icyo gihe ntabwo bisobanutse ko ntavuze ngo njye natangije buhoro nzamuka muri ubwo buryo, ntagiye ngo ngiye gufungura ahangaha ndakora koperative cyangwa ishyirahamwe cyangwa rya hehe. ni uko nguko nagiye nzamuka. ni nk'uko wakubaza ngo wakuze gute kugira ngo ugere ku metero n'igice wagezeho ryari. biragoye guhita wibuka ngo byari ku munsi uyu n'uyu, kubera ko umuntu agenda akura buhoro buhoro. uvuye kuri ubwo buhinzi bw'imboga wahise ushinga butike ku muhanda unakora buranjeri. Igitekerezo cyari giturutse? narakoze nkafungura amaso umugati nkubona iki cyarageze, ndavuga ngo uyu mugati nkomeza kujya kugura, kuki ngewe ntanawukora abandi ngo bazaze kuwunguraho, maze kubona ko ibyo bawukoramo nanjye nabikora. naho igitekerezo kiba cyaravuye ko igihe kiragira ibintu bikagenda byizana, nta birizana cyane cyane ko buri inshingano zanjye ari naho nkundira kujya mu mamurikagurisha ahantu hose abera. ndashaka kuvuga yaba mu gihugu cyose, mu turere twose, no muri East Africa no hanze ya Afurika, Buraya, Amerika, hose hatandukanye. ni ibitekerezo by'ibanze cyane cyane ngenda nshingiyeho kureba ngo babaho gute, twewe se ruhagaze gute, umugabane wa Afurika uhagaze ute, ese u Rwanda ruhagaze hehe, rugenda gute, entreprise Urwibutso yayoborwa neza gute kurusha, kugira ngo ndebe ko yatera imbere. Ibyo byose rero biri mu bituma nagura amarembo, nagura ibikorwa ibyo nkora, kuko mba maze kubona ibintu nkenerwa, nkareba aho abandi bageze n'aho tugeze, n'aho nshobora guhera, kandi nkakomeza kwizeza urubyiruko ko kwiheba ni ikosa mu buzima, kandi nta kidashoboka. icyangombwa ni uko ukura amaboko mu mufuka, ugakora, ugatekereza, kandi ukajya mbere igihe cyose wifuza ko igihe cyose ugira inyota ko ibyo ukora byakwaguka kurusha. tukiri kuri aho ku rubyiruko, wowe usubije amaso inyuma ukareba muri iki gihe nk'umuntu watangiye kwikora nawe uri urubyiruko ndetse ukiri n'umwana muto, ubona ibijyanye no kwihangira imirimo mu rubyiruko muri iki gihe bihagaze bite? Kwihangira imirimo birumvikana, usanga byari byose biragenda nubwo umuvuduko twifuza ko bagendamo atari ko uhagaze, kandi nacyo tubereho natwe, kuba mukuru ukaba umubyeyi no gukomeza kwigisha kandi no guhozaho. Kwihangira imirimo bigenda biraza, ariko nifuza ko twarushaho kongera umuvuduko. nkumva neza njye nkubwira ko uko wababajije ikibazo hari aho twerekeza. Hari aho twerekeza ariko ntibiragera aho twifuza nk'uko wari ubivuze. Inama wabaha ni izihe, ibintu by'ingenzi bagomba kwitondera byabafasha kwihangira imirimo? Inama nabaha urubyiruko rugikanguka mu gitondo rugomba kuvuga ngo umugani bavuga ngo kugira ishyari ry'ishyaka. Ishyari ry'ishyaka ni ukugirira ishyari mugenzi wawe ibyo amajije kugeraho ishyaka, kugira ngo noneho uzanabigireho neza, nta n'ibyo wangije, nawe utamurebye nabi. iyo icyo ngicyo ugifite wongera kugishyira mu mihigo. ubwo ndabwira urubyiruko kugishyira mu mihigo, ugatekereza ukareba uko nawe waba nka wa wundi, kandi utagombye gukora nk'ibyo akora, ahubwo uvuga uti nyuze ku ruhande nkahanga umurimo uteye gutya na gutya, nshobora no kumunyuraho. ukajya muri uwo muhigo. Iki gihe nibyo nama nabwira urubyiruko. ubundi rero aho bishoboka, kumva ko utagomba kuba urubyiruko rwicaye hamwe ngo ugume mu kagari gusa, ahubwo cyangwa umurenge cyangwa akarere, intara, binashobotse ugakora ingendo ushuri aho bishoboka bigenderanye n'ubushobozi bwawe, biragukangura ugakanguka. bakirinda kunenga, kugaya. ndavuga kugaya ibyo utashoboye gukora utanakora, ahubwo ukajya mu magambo, kuko buriya niba hari ibyago bibaho ni ukudakora. iyo udakora ukirirwa uri aho ngaho, ni wowe uzana amatiku, uzana ibibazo gusa. ariko iyo ufite akazi ukora n'uwo muganira akazi, mukaganira iterambere,
urubyiruko rero icyo ndushishikariza ni uko aho ruri, aho rwavukiye, aho rukorera, ibyo rubamo byose bifite ejo hazaza heza. Ahubwo icy'ingenzi ni uko bagomba kwifuza ko bihinduka. Iyo urebye imodoka za mbere uko zari zimeze, ukareba indege za mbere uko zari zimeze, ukanibaza ngo byakozwe nande, ukumva ko hari abantu batekereje bagahanga, ukavuga uti isi nicayeho munsi yayo harimo amabuye y'agaciro, niko za peteroli zagiye ziboneka, ariko ruriya rubaho se ndukoze ko barusya rukavamo urupapuro, ruriya rubaho se warutunganya neza ukanakora n'ishusho. Icy'ingenzi ni uko icyo ukoze ugikora neza, ntukore ikintu ushaka amafaranga gusa, ahubwo ukanatekereza n'uwo ugikorera. Urwo ni urubyiruko mbwira. Icyo gihe uriyubaka, abantu ukabubaka mu mutwe ko ibyo ukora byiza nibyo bigenda bigufasha kubaka, atari ukuvuga amagambo y'ibyo udakora. Icyo gihe rero urubyiruko rugomba gusobanukirwa neza ko ibyo bifuza byose nibo bagomba kubyigezaho bakoze. nibo bagomba kubyigezaho bakoze. Ariko iyo muganira barakubwira ati hari ikibazo cy'igishoro, ati umuntu yabigeraho gute kandi nta bushobozi? Abandi bakavuga bati igishoro si ikibazo, wowe ubibona? Yewe buriya mba nabishyize mu byo navuze cyose. Ntabwo nigeze ngira ikibazo cy'igishoro, kandi n'uwo tuganiriye ndamwereka igishoro ukuntu agifite. Agifite ate nk'udukurikiye? Ufite igihugu cyiza. Igihugu cyiza ni uko gifite imikorere, gifite icyerekezo, gifite ibikorwa, n'abandi bose bakora amahoro arahari. Bitewe n'ubumenyi ufite n'uwo uri we, ushobora no kwemera ko ujya wikorera abantu ibintu, ukaba umukarani, baguha amafaranga. Kuko igishoro cya mbere ufite ni ubwenge, n'Imana yakurinze ubumuga. Icyo ni cyo gishoro cya mbere. Ntuze kunzanamo amafaranga ngo ko yose bavuga ngo barashaka amabanki, barashaka amayiki. Manza ushora ubwenge Imana yaguhaye, n'uri wenyine. Ndashaka kuvuga ufite amaboko, ufite amaguru, nyuma y'ibyo ni igishoro. Narumvise ko ntangiye kuvuga ngo reba uko ujya utwaza abantu, baraguha amafaranga. Amafaranga nta mafaranga aba makeya, uyabike neza. Niba warize ukaba udafite akazi, ugize amahirwe ukaba warize n'uburezi, tangira reba abantu bafashe, ubafashirize ubona uko ibyo ari byose kubaho usanzwe uriho ufite ukubaho, wenda kutari neza ariko ufite ukubaho. Abazakubona ufasha abo bana, igihe kizagera urugo rumwe wafashaga kandi bagatsinda, niba ingo niziza ari ebyiri, eshatu, enye zishaka aho bafashiriza abana, hari akantu uzaka. Nurangiza uko batangiye kwaguka 6, 7, 10, ukore tarifu yerekana ushaka ko mwigishiriza umwana isaha, amasaha 3 asigaye nako nguko. Ubwo rero n'ibigo by'amashuri biri hafi aho ngaho bizatangira kureba ukuntu byakwangaje ko urimo umuntu, cyangwa nawe ushinga ishuri, kuko ushobora guhita ufatanya n'umunyemari aho ngaho, ushobora kubaka ishuri kuko ufite nawe ubwenge, ugatangira ukaba direteri. Nk'isi igishoro ntikiba kibonetse, naho uri aho ngaho nta kintu ufite, ukavuga ngo urashaka amafaranga gusa, ukajya ubwira abantu ngo urashaka amafaranga. Nibyo navuze ko ari ukwirinda kugaya, kuko iyo ushaka amafaranga gusa bavuga amafaranga menshi, akavuga iby'isi, akazana imibare myinshi, hanyuma rero isi ikazarinda gushira nta kintu cyagezeho, uri mu magambo gusa. Ni ugukora no kutanenga, nta mafaranga. Urumva ngewe ko igishoro nagishukuye mu butaka, nta hantu hatari ubutaka, niho nabonaga bishoboka. Ntawe rwose ngo mbye kubuza amahoro mu bwenge ngo nabuze amafaranga yo kujya kugira ubuhinzi nkora, kandi nemera n'utwo dukeya mbona ntafite andi madepanse yandi, kuko natwo bishoboka kubika. Ngira ngo ubone ukuntu leta yacu yigisha abantu bose kwizigama. Ko maze igihe nganira, hari abana bigize kudusura baturutse za Rwamagana, nganira nabo nkumfata abana bari muri primaire, wowe ubitsa angahe? Ati mbitse 18,000. Wowe ubitsa angahe? Ati ngewe iwacu bamfungurije konti twambonyekeraho ngimaje kugera mu 100. Undi ngeze kuri 300 mpagarikira aho ngaho. Mwaduteze amatwi kuvuga ngo uriga ngo uzabika amafaranga, ngo warangije kwiga, ngo wabonye diplome, ngo noneho ngo baguha akazi ngo utangire ubiki, urimo gupfusha ubusa. Ko ntabwo bivuga ko muri batisime yawe cyangwa ukomezwa cyangwa undi munsi mukuru wabaye
habuze umuntu kwishimira ngo guhe n'igihumbi cyangwa guhe 5, nayo ngayo niyo agufasha gufungura konti. Utwo ubonye ukagenda ushyiraho, utwo ubonye ugashyiraho ukiri mutoya, utaratangira kugira inyota y'iby'isi, utaratangira kujya mu maraha, ukiri usanzwe uri umukobwa, utaratangira kujya mu misatsi ngo usuke za nweri gusokoze kwa kundi, kuko no mu ishuri batabyemera, kandi uko ubonye gutya atakugaya, niwo mwanya wo kubika. Uri umuhungu udafite abagusaba ngo ujya gusengera, nawe utaragera n'igihe cyo kujya gusengera, utwo ubonye mbika. Icyo gihe bigufasha mu bwonko bwawe bwo kumenya ko ibyo ubitse bitakubuza gusinzira, ahubwo n'ikindi gihe ikindi ubonye ukamenya ko hari aho wabitse ugomba kujya kongera. Birakubaka rero niba wabaye mukuru, uri umugabo, uri umugore, uzi ko ugomba kubika. Ahubwo nicyo gishoro. Njya mbatega amatwi mu manama atandukanye tuganira ati igishoro, nkibuka ko hari iminsi yakabaye yarabitse igishoro atabitse, none uyu munsi nyine bikaba biri kumutera ibibazo. Ubwo rero aba akeneye kuganirizwa no kuvuga ngo n'uno munsi emera uce bugufi, ukora akazi ubona katari kakukwiye, ariko atari akazi kakwangiriza ubuzima cyangwa akazi gahungabanya abandi, dukeya ubonamo tuzabyara twinshi. Nongere nibutse abaduteze amatwi ko turi kuganira na Bwana Sina Gerard, akaba ari we watangije entreprise Urwibutso. Ibanga ni irihe? Ibanga ryagufashije kugera ku byo ugezeho ni irihe? Ibanga ni ugukora neza. Gukora neza sinzi ukuntu wabyumva, ndabisobanura kuko ndabizi. Ni uguharanira ubunyangamugayo, ibyo ukoze ugaharanira kugirirwa icyizere, kubikora mu rwego byujuje ubuziranenge. Niba ukoze umugati ukawugurisha umuntu ufunze muri ambaraje, yagera iwe mu rugo agasanga niba ari umugati wavuze ko ukorwa n'isukari akayumvamo, niba ari amagi akayumvamo, niba waravuze ko nta sukari irimo ntayumvemo, niba waravuze ko akarusho kadapfa ntikamupfana. Icyo kintu dokarite rero nacyo nawe ugize gutya. Mbona abadage ba mbere bampaye igikombe mu rwego rw'i Buraya, bavuga ko products zanjye bazigenzuye imyaka 3 ntabizi, bagasanga ku mwaka wa mbere bayibonye no ku mwaka wa 3 iracyari yayindi. Bavuga ati ko uru ruganda rufite gahunda, rufite umurongo w'ejo hazaza. Ugakora kuko nabyumvishe mu mateka, mbyumva mu migani, mbyumva nganira n'abakuru, ko iyo ushaka gukora ikintu cyiza kandi kirambye ugikora nk'utazapfa. Nawe rero iyo ukoze ikintu ari naryo bangumbaza, ni uko icyo numva mba ngomba gukorera abakiriya banjye, ngomba gukorera abanyarwanda, ngomba gukorera abatuye isi, ni ukugikora nk'uwikorera uko nyumva. Noneho wamara kubona ukigezeho, ukabona ureba akanyungu washyiramo, kandi naho kandi kanyungu karinganiye kandi kazahoraho. Ukirinda kwifuza kugira ngo uvuge ngo ukoze iki ngo urashaka gukora ibitanga, kora aho uzagereza mu buzima bwawe, abandi bazacumburaho. Ntabwo rero igitangaza wumva ko uzakemura ibibazo by'isi, ariko ugaharanira uvuga uti iyi n'igihe nzaba ntariho nzaba mfite icyo nakoze, nanjye cyazaba urwibutso rwiza rw'ibyo nafashije abantu, rw'ubutwari nakoze, rwo kwiyumvamo nawe ukiyumvamo uvuga uti nanjye mu bikorwa biriho, nanjye niyumvamo ko nanjye hari umuganda wanjye, hari inkingi mfite ifatika. Kandi nanone ukanifuza no kubera abandi urugero, ku buryo abantu bakwigana. Urumva rero iyo bakwiganye gukora byiza, bitandukanye n'undi wo kugira ngo aziganwe mu bibi. Umaze igihe ukora business guhera muri za 80 kugeza amagingo aya. Ngereranyiriza gukorera business mu Rwanda mbere ya 94 na nyuma ya 94. Yewe biratandukanye, kuko ntangira business njye nari ku muhanda w'itaka, uyu munsi ndi ku muhanda wa kaburimbo. Ntangira business twacanaga itadowa, uyu munsi ni amashanyarazi. Rero ko ni ibintu bitandukanye bijyaniranye n'igihe. Twagendaga tujya kurangura, nta mobile tugira, nta telefoni ibaho. Uvuye Rulindo ukaza i Kigali gusura umuvandimwe uhafite, wasanga yarimutse kandi wenda arimukiye muri metero 100, nta kundi ugasubirayo ukazategereza igihe hazabera iminsi mikuru, niba ari ubukwe cyangwa se yenda yongeye gusura icyaro,
ukazamubaza uti nagusura gute twahorana gute ariko ku iterambere turimo no gushimira Imana kandi nanone tugashyira n'ingufu ngo n'ibindi tutabona twifuze kuzabigeramo n'ibyo dufite uyu munsi nyine bivugururwe. ubona bituruka he? icyane cya mbere kandi ni imiyoborere myiza, kubera ko iyo ufite imiyoborere myiza uratuza, utekereza neza, ugahanga, kuko ibintu byose mpanga mbese ibintu bishya ngenda ngeraho ni uko imiyoborere myiza inagufasha ikanakuyobora, hagajyaho gahunda nk'urugaga nyarwanda rudufasha kumenya hanze y'igihugu ahantu dushobora kujya kwegisipoza ibyo tumaze kugeraho tutanibagiwe, ndetse no mu gihugu bwacu. Kumva iyo gahunda ni nziza, ukumva guverinoma y'igihugu cyacu ivuga iti ibyo wakoze binoze kurushaho, ubwo wumva arumva ukavuga uti ibyo rero nakoze kandi binoze kurushaho, bibe byiza kurushaho, binogere abatugana, binogere abakiriya kurushaho. Perezida wa Repubulika uko adushishikariza cyane cyane mu buhinzi ari ryo terambere, gukora. Ubwo rero urumva ko mu rwego rwo kumushyigikira ni uko nawe ugomba gukora ibyo yifuza, ibyo yasabye, kandi ukabinoza kurushaho. Ibyo rero nicyo navuga ko ingufu z'uyu munsi, umuvuduko w'uyu munsi ni imiyoborere myiza, ubona ikugezaho ibikorwa remezo byose. Dufite amashanyarazi aho ariho hose, no mu biraro by'inka dufitemo amashanyarazi ku buryo nazo zirara zirya zigakamwa menshi, urumva amata akaboneka ku bwinshi. Aba agomba gufasha mu buzima, ari ugomba gukora bizinesi akayikora, n'ibindi n'ibindi mu byo dukora. Niki wishimira wumva wagezeho mu buzima bwawe bwose? Mu buzima ibyo nishimira nagezeho ni uko Imana yamfashije kuba uyu munsi mfite ubuzima bwiza, ikampa umufasha mwiza. Icyo ngicyo kiri mu cyo nishimira kurusha, umufasha dufatikanya mu mirimo yose no mu gutekerereza ibyiza biri imbere. Nkakora numva nyine nanjye mfite mugenzi wanjye tubanye hano, dusangiye byose. Nkishimira igihugu cyiza ndimo, ku isi yose aho nagera sinumve nashidikanya kuvuga ko ndi umunyarwanda. Bityo rero mu byo nagezeho, nkaba Imana yarambaye hafi, nkaba afite icyo ngezeho, kuba narashoboye kuba kwiyubakira inzu, ubundi nkarera abana bakiga, mu byo nkoze abo mbikoreye bagashima ko ari byiza. Icyo kintu kiranezeza cyane, nkakomeza gushimishwa ko Imana yazakomeza kumva hafi, nkasaza ntanduranije, kandi kenshi ndi urwibutso rw'abo nakoranye nabo, n'abo nkorana nabo, n'ibyo nzasiga. Kandi ibyo nagezeho nkifuza ko n'abandi byazababera fondasiyo yo gufatira aho ngaho bagakomeza mu iterambere. Ibintu ndabyishimira cyane. Ndagushimiye cyane ku kiganiro duhaye. Murakoze. kandi mu Kinyarwanda baravuga ngo imvura igwa n'isubira, tuzongera tuzasubira, kuko iby'iwacu bihora ari bishyashya, ubutaha uzasanga hari ibindi bishya twagezeho. Murakoze. Arakoze cyane umutumirwa wacu uyu munsi, akaba yari Bwana Sina Gerard, akaba ari watangije entreprise Urwibutso. Mwumvise urugendo rwe ndetse n'aho ageze magingo aya n'ibyagiye bimufasha kubigeraho. Nizera ko hari amasomo menshi mukuyemo. Imana ikomeze ibarinde. Nari Epa Ndungutse.